Hey, yego chérie. Abana ariko hari habi, siko waruguyemo iyo utangira. Hari agatsindwa. Iyi hari habi cyane. Abasore n'abakobwa turagukunda cyane, abasaza n'abakecuru. Niba ari amanyaki bwe ntabwo nyafite. Ako chérie, reba chérie, reba hano, reba hano. Kwemera. Twicaye dusoje. Turi kumwe biratwemeza, komera zamuka itwende TV, itwende TV. Oh, urakabaho turakwemera, tera imbere zamuka. Oh. Anti wariye kikobwa, wigira isoni, wigira impungenge, nta kibazo kikobwa kiza. Birasa byiza, humura, nta kibazo. Ndi umuntu mwiza, nawe uri umuntu mwiza, by'umwihariko kikobwa kibiraso byiza nkawe kweri. Ufite ubwoba bw'iki? Nigenderaga ariko ni byiza kukubona. Nanjye kugutembereye kabisa, ninjye gusura. Ndanga waruje gukora icyanga. Oya, wigira impungenge, narinjiye kureba ukojo, narinjiye gukojo, kwihagarika. Lakini mpise mbona byiza biruta ivyo narinjiye gukora kameme. Eh? Nta kibazo, ntugire impungenge wawe. Eh? Kandi humura, humura, ndi umuntu mfite ndi mukuru kandi nawe mbona utari umwana kameme. Ntugire ikibazo ko nkubonye. Okay, ekikobwa, humura. Ko nkubonye nta kibazo, nta mpungenge, narinjiye kugusura. So, Erega uri mwiza. Ngo? Ese kuseka kandi? Ngo iki? Erega ni ukuvuga ngo ugomba kugira akabati keza, ukagira intebe nziza, ukagira televiziyo nziza, kuko nawe uri mwiza. Ako mayira wagira akakunsetsa ko. Wabona utampinduye umusatsi. Yerega mvuga ukuri, mvuga ukuri. None se biratangaje? Cyane wowe cyane pe. Ese nibyo byari bikuzanye? Byari binzanye. Se ko numva utangiye kumbwira nabi? Ahubwo none se ntabwo urabasha kugura ibyawe kugira ngo kari akabati nzashake umuntu. Rega nashaka n'uwo nkihera. Izi ntebe, ibi byasigaye hano byose nashaka umuntu mbiho. Jewe navugaga ko umuntu yakuguranira akagushakira ibyiza biruta ibi ngibi, ariko cyangwa niba ari amafaranga, reka ijya uvuga umuntu yabikemura rwose nta kibazo. Wabinyemurira se? Cyane rwose. Api. Ariko nako muzehe mwabaye mute? Ubu ushaka kungurira ine? Utangiye kunyita muzehe. Neze ntabwo uri umusaza, ariko none aragenza nda ako. Nese umuzehe hari ikibazo bitwaye? Mbese ndiso? Ahubwo tujye twitera sitori gutya muzehe. Ushaka kumpindurira saro rwose. Ushaka ni ukuri pe mayira. Jya wongeraho vu uvuga uti mayiravu. Oya, reka nkubwire mayira tuve mu bintu. Niba ushaka kubijyana wowe witonze bumaye iminsi mikeya. Bumaye iminsi mikeya. Hari ibintu ndi gupanga ndebe ko nanjye nyine byakunda. Nibikunda nzakuvugisha. Muri iyi minsi urabona umugore ntahari. Wazampamagara cyangwa se ukambwira nkagaruka, nkagira kuko madamu ntahari nyine. Ariko se ubundi urenda kuvuga ngo wabitwara ntabwo twavugana. Nibyo naba nshaka twavugana, zaba ari n'intuza niba ari n'intebe nzima umuntu akaba yazigura. Oya nandi ukubera ngo twavugana bino biri mu nzu by'akabati n'intebe tukavugana nyine. Akabati n'intebe. Sibyo se? Okay, nanjye ibyo nanjye nzi kubifatira icyemezo. Saba niba wumva waba ukeneye kumpa amafaranga nanjye ubwo nzaguha igisubizo kandi igisubizo nzaguha uzacyakira. Ariko okay, nta kindi utagira ngo hari n'ikindi cyari kinzanye, narinje rwose kukubwira ko mbikeneye. Kandi inzu yanjye ujye ugerageza uyifate neza. Reba nk'ubu uba wayikubyeho intuzi igira imbere. Mutubabarire. Tureba nk'ahari. Bose ngaho mutubabarire ntabwo tuzongera. Ntabwo rero ibyo ngibyo ntabwo bizakunda. Kandi umenye ko nta kindi kintu cyangenzaga ni icyo ngicyo, ubwo uba witegura uko ngomba kuza kubitwara. Cyangwa se ubitekerezeho urebe niba byaba ngombwa nyine uzambwira. Rwose abasaza n'iki gihe ubu nicyo cyatumye mpamagara, nicyo cyatumye mbaza Esiteri ngo none hageze mu byo kumindurira intebe n'akabati bise abasaza nabyira abasaza nabamenye ubu kanze nhamagara Esiteri. Ninjira mu nzu umuntu yishyura. Allo? Esther, we ko ndi mu rugo waje nkakubwira. Oya ngwino ndakubwira icyo nkushakira.